Reba iyi nkuru y'ukuntu uyu mwana yatabaye mama wiwe akamukura mu maboko ya se wakundaga kubahohotera cyane. Ubwo aha ngaha dutangiranye n'umwana ubwo yaje afashe umusumari n'inyundo, abwira mama we ati: "Mama, ihangane rwose, ndibuze kugukura mu maboko ya papa." Ubwo umwana yaje afashe imisumari, aravuga ati: "Mama, ceceka, ntusakuze cyane, hari utuntu ngiye kwikorera." Ubwo umwana yaje ku nkweto za se, atangira gufata imisumari ajomba mu nkweto za se yari afite aho ngaho n'inyundo, afata ya nyundo atangira guhonda. Kumbe hano se yari afashe umusatsi w'umugore we kugira ngo umugore we ataza kumucika. Ubwo umwana nawe atangira guhonda inyundo muri za nkweto kugira ngo arebe ukuntu yacikisha mama we. Mama we akomeza amubwira ati: "Mwana wanjye, ngira gake, papa bataza kutwumva akaba yabasha kutugirira nabi." Umwana akavuga ati: "Mama, wowe humura, nta kibazo rwose, ibi bintu nari nabibaze." Ubwo umubyeyi nawe ariko afite ubwo avuga ati: "Mwana wanjye, rwose komeza uhonde gake gake, uyu mugabo atabasha kuba yaza kutwumva akaba yatugira nabi, dore ko aramutse ahagurutse ibintu bitatugendekera neza." Uyu mwana rwose yakomeje guhonda. Gusa mbibutsa, nimba utarakora subscribe, urasaba gukora subscribe, ubundi ukazajya ubona izindi nkuru nyinshi z'urukundo. Ubwo uyu mwana yakomeje guhondahonda, ariko mama we akomeza amubwira ati: "Mwana wanjye, rwose ibintu urakora ubikore witonze." Ubwo uwo mwana yahise asohoka, aravuga ati: "Noneho mama, reka nshake ukuntu gukura mu maboko ya papa, kuko ubu ngubu maze gufatisha inkweto ziwe hasi, ahangaha ntabwo yaza kudukurikira ngo bikunde." Ubwo barakwereka wa mwana yahise akurayo umukasi, abwira mama we ati: "Mama, rwose humura, iyi ngiyi turi buze kubicamo, kandi papa turi buze kumucika rwose, uyu munsi ntabwo ari buze kutugirira nabi." Ngo barakwereka ka kana kaje gasatira mama wako, karavuga ati: "Mama, ceceka, ntuvuge." Ubwo na mama we rwose yatangiye kuvuga, yatangiye guceceka. Ubwo akana kahise kamuhereza umukasi, kavuga ati: "Mama, kora ibintu ariko ubikore ucecetse, uwo musatsi papa afashe ufate uwukate, niturangiza twigendere." Ubwo mama w'umwana nawe yatangiye gukata wa musatsi, ariko awukata neza kugira ngo umugabo ataza kubyumva. Umugabo yakomeje afashe umusatsi agira ngo acyafashe umugore wiwe. Ngo rwose umugabo yari yisinziriye, arimo kuvuga ati: "Abangaba nabafashe, nta hantu bari buze kuncikira." Kumbi bari bamaze gucika. Ubwo barakwereka mama n'akana ke baje ahangaha hejuru muri etaje, baravuga bati: "Ese mama, ahangaha rwose turi buze kuhava gute?" Ubwo rwose ahangaha basiga cya kigo cyisinziriye. Ubwo bageze hano, akana kabwira mama wako kati: "Ariko mama, ngewe ndumva mfite ubwoba, aha hantu turi buze kuhava gute mama, ko tubona turi muri etaje hejuru, kandi uri kubona nta rufunguzo rwo kuri gate dufite, turi buze kubigenza gute?" Ubwo nyina w'umwana yahise abwira umwana we ati: "Mwana wanjye, ihangane rwose, ibintu byose nabipanze, nzi ukuntu biri buze kugenda." Ubwo yatangiye gufata umugozi we uri aho ngaho, aravuga ati: "Mwana wanjye, noneho tugiye kumanukira hano hejuru, kandi ntuze kugira ubwoba rwose." Akana ko gakomeza kubwira mama wako ati: "Ariko mama, ibi bintu turi buze kubikora koko? Njye nifitiye ubwoba." Umubyeyi akomeza abwira umwana we ati: "Mwana wanjye, wowe ntugire ikibazo rwose, uyu mugozi ngiye guhambira hano niwo tugiye kumanukiraho." Ati: "Wihangane rwose, ntuze kugira ubwoba, njyewe ngiye kumanuka ngere hasi, ningera hasi nawe ndeta nkubwira usimbuke, ndibuze guhita ngusama rwose. Mwana wanjye, ntugire ikibazo, mwana wanjye, buri kimwe byose mbikora kubera wowe." Ngo barakwereka rwose umubyeyi yatangiye kumanuka aciye kuri wa mugozi. Akana nako ariko gakomeza kumureba, kavuga ati: "Ese mama, ibi bintu koko uri buze kubikora? Mama, umanuke witonze rwose, utaza kwitura hasi, wituye hasi byaba ari ibindi bibazo." Ubwo mama we rwose nawe akomeza kumanuka wa mugozi, ariko akana ke gakomeje kumurebera. Mama we yakomeje kumanuka kuri wa mugozi, gusa mwabaye ntabwo ari ibintu biba byoroshye, ni ibintu biba bigoranye. Ubwo akana kaje kureba mama wako ukuntu arimo kumanuka rwose, ariko disi akana kari gafite ubwoba bwo gusimbuka, kavuga kati: "Mama, njye ndumva mfite ubwoba, mama, ibi bintu rwose uri buze kubona turabikora?" Nyina ati: "Mwana wanjye, turi buze kubikora rwose, urabona njye ndabikoze, ngaho rero nawe simbuka, simbuka unsange hano." Akana kati: "Mama, njye mfite ubwoba rwose, mama, uri kubona nasimbuka hano hantu bigakunda?" Kumbi barakwereka cya kigabo cyarabyutse, kiravuga kiti: "Aba bakaritasi bancitse, bancitse gute?" Ubwo ikigabo rwose cyarabyutse, kijya kwambara za nkweto. Kumva akana kari kazitezemo imisumari. Ubwo cyagiye muri za nkweto cyambara, kicyambara cyahise gikubita agasura hasi, cyarasakuje cyane kiti: "Jessica, ibi bintu ukoze, ibi bintu ukoze rwose ntabwo biri buze kukugwa amahoro. Wowe urifata ukantega imitego nk'iyi ngiyi, ariko Jessica, nibyo wigira rwose, ntabwo uri buze kuncika rwose, aho urajya hose ndi buze kugukurikira. Urifata ukankora ibintu nk'ibi, ukantega imitego nkagwa hasi." Ubwo hano rwose barakwereka Jessica akomeza guhamagara akana ke, avuga ati: "Mwana wanjye, simbuka kiriya kigabo kitaraza rwose." Akana ko kati: "Ariko mama, njye ndumva mfite ubwoba rwose, mama, njye ntabwo nasimbuka aho ngaho." Ahubwo reka dushake ubundi buryo twabikoramo. Kumva akana kakiri aho ngaho, barakwereka cya kigabo cyaraje, kiravuga ati: "We Jessica, we urashaka gucika? Uzi ngo wacikira hano bigakunda se? Ntabwo byakunda. Jessica, garuka hano cyangwa ibintu bize kugenda nabi cyane kurusha uko ubitekereza. Wagarutse hano ibintu bitaragenda nabi." Ubwo Jessica yabonye bikaze, ahita afata umwanzuro wo kwiyirukira, asiga akana ke. Ubwo ikigo cyose kirakara, kiravuga kiti: "Ariko sha, nibyo wigira, nta hantu uri buze kuncikira." Kumbi cyarebye ka kana, kirakabwira kiti: "Wa kana we, nturebe ibintu nyoko wankoreye? Ntubona ukuntu nyoko agusize hano? Okay, ngiye kugufungiranamo hano. We ntabwo uri buze kuncika rwose. Ndabizi neza ko mama ari buze kugaruka kubera wowe wongeye gusiga ngufungiranyijemo hano. Rwose ntabwo uri buze kuhasohoka." Ubwo ikigabo cyose kirukanka, kibwiye akana ko kigiye kugafungiranamo. Akana ko gakomeza guhamagara nyina kati: "Mama, ndakwinginze ntabara, ngo kino kigabo kigiye gufungiranamo hano." Ubwo barakwereka Jessica we yakomeje kwirukanka akwepa cya kigabo. Cya kigabo nacyo disi cyakomeje kumanuka kirukanka kuri Jessica. Ubwo cyaraje kirafungura, kiravuga iti: "Ubu ngubu Jessica yabaciye he? Yabaciye iriya se? Yabaciye iriya?" Ubwo barakwereka inyuma na ka kana nako kamanutse bwombo bwombo, gake gake, karangije gacika cya kigabo, ariko cya kigabo ntabwo cyigeze kikabona. Ubwo gikomeza kwitunga, kivuga kiti: "Ubu ngubu Jessica yaba agiye he? Jessica yaba aciye hehe?" Ngo cyose kivuga kiti: "Ariko ntaribisha, reka kano kana ko nsize ngafungiranyijemo aha ngaha, ndabizi ntabwo kari buze gusohoka." Kiti: "Wa kana wewe, ndagufungiranyije rwose, ntabwo uri buze kuba wasohokamo aha ngaha." Ikigabo cyarasirebuwe rwose, kizi ko gifungiranyije akana. Ubwo barakwereka rwose cyakomeje kwiruka kuri Jessica, kivuga kiti: "Jessica, ahantu hose wajya rwose ndi buze kugukurikira, ntabwo uri buze kuncika. Uri umugore wanjye, uri mu nshingano zanjye." Ngo ka kana disi nako barakwereka kakomeje kwirukanka. Ngo barakwereka cya kigo kigiye gufata Jessica, cyahise kigwa hasi, kiravuga kiti: "Ariko Jessica, rwose nibyo wigira pe, ndi buze kugufata. Ahantu hose uri buze kujya ndi buze kugufata." Jessica nawe rwose yakomeje kwirukanka, arimo kwibaza ati: "Reka nce hariya cyangwa se hariya, nibwo kitari buze kumfata vuba." Ikigabo cyakomeje kuba kivuga: "Jessica, ningufata, ibintu ndi buze kugukorera, ntabwo uri buze kuncika rwose. Niba ufite ubwenge wagaruka hakiri kare." Ngo rwose cyakomeje kwirukanka kuri Jessica rwose, Jessica nawe akomeza kugikwepa. Bakwereka ka kana disi nako kakomeje kwirukanka, kageze hano gatangira guca ibintu by'amahwa. Akana katangiye guca amahwa. Yesu we, aka kana ni kaba mipangu we! Namwe mwabibonye ko aka kana ari wa mipangu rwose. Katangiye guca amahwa kitonze, kavuga kati: "Iyi plan yo noneho ntabwo papa ari buze kwicika." Akana rwose katangiye guca amahwa gake gake, gatangira guca amahwa. Yari ari aho ngaho ku nzira, karimo kuvuga ati: "Ahangaha rwose papa ntabwo ari buze kuba yahacika rwose. Imipangu yanjye ntabwo papa ari buze kuba yayitaruka." Gusa mbibutsa, niba utarakora subscribe, rwose ihangane ukore subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane, kandi ntibagirwe gukanda like na comment ikubwira ukuntu video yacu wayibonye. Kana rwose karagiye, kamaze guca amahwa, barakwereka kaje mu nzira, karavuga gati: "Uko biri kose araca ahangaha. Nimba araca ahangaha rero, reka nkwereke utuntu ngiye kwikorera." Kaje mu nzira neza neza wa mugabo aracamo, karangije gatangira gutega ya mahwa mu muhanda. Katangiye gutega ya mahwa mu muhanda. Aka kana rwose ni kawa mipangu. Bwa mbere kajombye imisumari mu nkweto ziwe kugira ngo aze kwirukanka yambaye ibirenge. Noneho katangiye gutega imisumari amahwa mu muhanda kugira ngo iki kigabo nikiza kuhagera gihite kiyakandagira. Ubwo cya kigabo barakwereka inyuma nacyo kirimo kuzengazenga, kivuga kiti: "Ubu ngubu yaba agiye he? Ndaca hehe?" Atariko sha, nibyo bigira rwose, ntabwo uri buze kuncika ngo bigukundire. Ikigabo cyatangiye gufuranya amayira Jessica yaba yaciyemo. Mu gakana barakwereka kamaze gushomba amahwa muri wa muhanda. Barakwereka cya kigabo cyaravuze kiti: "Ok, reka noneho nca hano, ndabizi neza niho waba wagiye." Ubwo ikigabo barakwereka cyaje cyirukanka, kiri kuvuga kiti: "Ntabwo uri buze kuncika." Kumbe icyo kitazi ni uko mu nzira hari harimo amahwa. Cyaraje kirayakandagira. Kikiyakandagira cyarasakuje kiti: "Ni mu ntabare, ndapfuye, noneho ni mu ntabare, ndapfuye." Ngo rwose barakwereka ikigabo cyakomeje gutaka cyane, kivuga kiti: "Ibi ni ibiki nkandagiye?" Kumbi barakwereka ka kana ko karavuze kati: "Noneho kuva umupangu wa mbere uriye, reka noneho mpange n'umupangu wa kabiri. Umupangu wa kabiri rwose wo uraba rurirangiza." Ngo cya kigo cyatangiye kwikuramo ya mahwa. Kiva kiti: "Ibi ngibi byose ni Jessica wabikoze. Jessica niwe wankoze ibi bintu rwose. Jessica ntabwo ndi buze kumubabarira." Ubwo ikigabo rwose cyakomeje kwikuramo amahwa, kivuga kiti: "Jessica, kuri ibi bintu ukoze ntabwo ndi buze kukubabarira rwose, habe na gato." Ubwo ikigabo cyaravuze kiti: "Jessica, urimo kumpa impamvu zo kugukurikira cyane kubera ibi bintu urimo kunkorera. Ntabwo ndi buze guhagarara rwose, nanjye ndi buze kukwirukankaho mpaka." Ikigabo rwose cyatangiye kwirukanka noneho kijonjagira, kubera ko umwana yari yagiteze amahwa. Ikigabo rwose cyagiye kijonjagira, cyumva ntabwo birimo kuvamo, kiti: "Jessica, urabona ibintu nkoreye, ntabwo ndi buze kukubabara rwose." Uko ikigabo kirukanka rwose kivuga kiti: "Ibi bintu rwose unkoreye, urifashe untega amahwa mu nzira." Ubwo cyarahagaze kiravuga kiti: "Ariko Jessica, n'ubundi ntaribi, ndabizi neza ko umwana wawe namufungiranye mu nzu uri buze kugaruka. Reka ndeke kwigura ndi kukwirukaho, ahubwo reka nisubireyo sha, reka nsubire mu rugo, ndabizi neza ko uri buze kugaruka mu rugo." Ngo rwose barakwereka cya kigabo cyasubiyeyo, cyari kizi ko ka kana cyagafungiranyije. Ngo kiravuga iti: "Reka nsubireyo, Jessica ari buze kunsanga mu rugo." Ahangaha Jessica barakwereka arimo kwirukanka rwose. Jessica yirutse imihanda yose yayimaze, arimo kuvuga ati: "Ubu ngubu rwose ndi buze gucikira he?" Kumba ageze hano atangira gutekereza ati: "Umwana wanjye Diana, Diana umwana wanjye siko namusize inyuma." Ati: "Ibi bintu ndi gukora ntabwo ari byo rwose, reka nshaka ukuntu nsubira inyuma njye gutabara umwana wanjye Diana, kuko gukomeza kwirukanka uku nguku nsize umwana wanjye inyuma ntabwo byaba ari ibintu byiza. Ubwo se ubu naba ndi umubyeyi nyabaki wifata agasiga umwana we mu byago nka biriya? Reka nshaka uko nshoboye njye gutabara rwose umwana wanjye Diana." Ubwo barakwereka rwose Jessica yafashe umwanzuro wo gusubira inyuma, aravuga ati: "Reka njye gutabara umwana wanjye Diana, then tujyane." Ubwo Jessica rwose yasubiye inyuma ajya gutabara umwana we Diana. Kumbi barakwereka ka kana kaje ahangaha kuri polisi, karaje kavuga ati: "Polisi, nimwihangane mudutabare, mudutabare rwose, mama ari mu byago, mama wanjye ari mu byago rwose. Polisi, ndakwinginze tabara mama wanjye." Ngo uyu mupolisi yahise avuga ati: "Mama wawe ari mu byago? Mama wawe abahe?" Akana kati: "Vongeye kukwereka rwose ahantu mama aba, kuko mama wanjye ari mu byago cyane, ahubwo vayo tugende." Ubwo umupolisi yaravuze ati: "Mwana wanjye, ntugire ikibazo rwose, twe turi abapolisi, nicyo dushinzwe. Ngaho tugende unyereke aho hantu mama wawe ari." Ngo barakwereka akana kazanye polisi. Kumbi barakwerekana mama nawe arimo kugaruka mu rugo, aje gutabara akana ke Diana. Icyo atazi ni uko ka Diana kacitse, kabashije kuba kacika. Ubwo barakwereka mama yaje hano ku muryango, atangira guhamagara avuga ati: "Diana, uri hehe? Diana, vuba tugende rwose, ngarutse nje kugutora mwana wanjye. Diana mwana wanjye, vayo." Ubwo rwose mama rwose barakwereka atangiye kuravuga ati: "Ese mwana wanjye, cya kigo cyagufungiranyije koko, cyafunze urugi?" Ubwo sinzi ukuntu Jessica yarebye ku ruhande, aravuga ati: "Ok, ubwo bagufungiranyije rwose, reka ibi bintu rwose nshake ukuntu nza kubigukuramo." Ubwo Jessica yarebye ku ruhande, arangije ahabona ikibuye, aravuga ati: "Iki kibuye rwose ngiye kucyica, uru rugi rwose ngiye kurwica, Diana umwana wanjye mbashe kuba namukura hano." Ubwo yafashe cya kibuye, agifata cya kibuye, rwa urwo rwahise rugaruka, rutangira kuvuga ruti: "Jessica, mugore wanjye w'igikundiro, nari mbizi neza rwose kuri bugaruke hano, nari mbizi neza ko utasiga umwana wawe, niyo mpamvu nanjye rwose mpise ngaruka." Ubwo barakwereka rwose Jessica yatangiye kureba afite na ryabuye mu ntoki, aravuga ati: "Wa kigabo we, ndakwinginze mfungurira umwana wanjye, cyangwa se iri ribenze kuri gukubita." Ubwo kino nacyo cyatangiye kuvuga kiti: "Ndabizi ntabwo wari inkubita, ni gute se wafata iryo buye ukarikubita umugabo wawe?" Ati: "Umwana wawe rwose namufungiranyije, nawe urigaruye, nari mbizi rwose ko uragaruka." Kiti: "Ibintu byose wankoreye uri buze kubyishyura, ibintu byose wankoreye untega ibintu mu nzira, inkweto zanjye uzitega, byose uri buze kubyishyura rwose, ntabwo uri buze kuncika rwose." Ati: "Urifata umugore wanjye ukankora ibintu nka biriya, uyu munsi ngiye kuguhereza isomo rikomeye." Ngo cyatangiye kumwegera kivuga kiti: "Uyu munsi rwose ngiye kugukubita." Kitaramukubita, polisi yahise ihagera, iravuga iti: "Wowe urinde ukubita umugore? Ibyo bintu birimo birekera aho ngaho." Ikigabo cyarebye inyuma kirikanga, kibona polisi irahageze. Kumbi ka kana kari kavuye guhuruza polisi. Ubwo Jessica nawe yahise aza yirukanka, atangira guhobera akana ke, aravuga ati: "Mwana wanjye, uragarutse." Umupolisi yabonye Jessica arikanga, aravuga ati: "Jessica, ni wowe?" Umupolisi yabonye Jessica arikanga, ati: "Se uyu mwana ni uwawe, Jessica?" Kumbi baraziranye, uyu mupolisi na Jessica kumbi baraziranye. Ubwo kano kagabo katangiye kuvuga ati: "Ngezo ni inkorabusa rwose, ngo Jessica ni umugore wanjye n'umwana ni umugore wanjye, ariko rwose zose ni inkorabusa, nta kintu bamariye." Ubwo Jessica yatangiye kuvuga ati: "Ceceka wowe, ntacyo uri cyo kuri njye rwose, icyo uri cyo ni ukwirirwa uduhohotera, unkubita njye n'umwana wanjye rwose." Ati: "Niba mwana wita ngo ni uwawe, nawe urabizi neza ko atari uwawe. Wanteye ubwoba kugira ngo nzajye vanga uyu mwana ni uwawe, ariko rwose uyu mwana ntabwo ari uwawe rwose, ibyo ni ibintu uzi neza." Ubwo disi hano barakwereka Jessica yakomeje abwira wa mupolisi ati: "Umva rero wa mupolisi we, ubwo ni narakubeshyeye cya gihe tugikundana, kumbi ni aba ex bari basanzwe baziranye." Ubwo Jessica yakomeje amubwira ati: "Rwose cya gihe nakubeshye ko nanze kukubwira ko ntwite, ariko burya wanteye inda, uyu mwana ni uwawe." Umupolisi yarabyumvishe arikanga, aravuga ati: "Uyu mwana ni uwanjye?" Jessica rwose ati: "Uyu mwana ni uwawe, ni uko uriya mugabo yari yarambujije kubikubwira." Ubwo akagabo kararakaye kubera ko kari kumvishe ko ukuri kugiye hanze. Ubwo rwose umupolisi rwose yarumiwe, aravuga ati: "Wow, rwose ntabwo nari mbizi, rwose ntabwo nari nzi ko uwo mwana ari uwanjye." Jessica nawe akomeje gusaba imbabazi, avuga ati: "Rwose umbabarire rwose kuba naragutandukanyije n'umwana wawe, nkanga kuba nakubwira ko uyu mwana ari uwawe." Barakwereka ka kagabo kararakaye, karavuga ati: "Ibyo arimo kukubwira byose arimo kukubeshya rwose, uwo mugore arimo kukubeshya, uwo mwana ni uwanjye, nta hantu hose ni ahanjye rwose, nareka kukubeshya rwose, uwo mugore ni uwanjye, umwana ni uwanjye, ndetse n'iyi nzu ni iyanjye rwose." Umugore wese avuga ati: "Reka reka, wowe urabeshya rwose, warifashe untera ubwoba kugira ngo ukuri kutazajya hanze, ariko iki ni cyo gihe rwose ngo umwana wanjye mwereke se wa nyawe." Ubwo barakwereka wa mupolisi nawe akomeje avuga ati: "Ese Jessica, ugiye kumbwira ko imyaka yose twabanye, imyaka yose twamaranye, wari ufite inda, urangije ntiwabimbwira, waragiye urabyara ntiwambwira ko uwo mwana ari uwanjye? Jessica, iyi myaka yose nabayeho mbaho ndi njyenyine, kumbe wari ufite umwana wanjye? Jessica, kutigeze ubimbwira?" Ngo barakwereka ka kagabo nako katangiye kuyakanura, kabona ibintu byagiye ku rundi rwego. Ubwo umupolisi nawe yahise yegera akana ke, akabwira ati: "Mwana wanjye, rwose umbabare rwose kuba ntarakubereye papa mwiza, kuba warabayeho ubuzima bwose uri wenyine ntahari, ariko ndagira ngo usezeranye ikintu kimwe, mwana wanjye. Guhera uyu munsi ugiye kubona urukundo rwanjye ndetse n'urwa mama wawe. Guhera uyu munsi rwose ugiye kubaho ubuzima bwiza, ubuzima butarimo guhohoterwa kwa papa wawe rwose." Ati: "Mwana wanjye, rwose ufite kwishima." Ubwo akana kakomeje kamubwira gati: "Ese koko uri papa wanjye bya nyabyo?" Umubyeyi nawe ati: "Rwose ndi papa wawe, ahubwo basi nyegera umobere." Barakwereka ka kana gahise gatangira guhobera papa wako. Ubwo cya kiganiro cyo ku ruhande rwose ibintu byari byagicanze, kivuga kiti: "Ibi ni ibiki biri kuba?" Ubwo Jessica nawe yakomeje asaba imbabazi wa mugabo, avuga ati: "Rwose umbabarire rwose kuba naragutandukanyije n'umwana wawe, ntabwo ari ikintu cyiza cyo kuba narakoze rwose, ngusabye imbabazi nivuye inyuma." Aka kagabo byarakababaje cyane. Ubwo rwose uyu mugore nawe akomeza kuzisaba imbabazi, avuga ati: "Imyaka yose wabayeho, wabayeho uri wenyine, utabana n'umukobwa wawe, ariko rwose ndagira ngo umbabare rwose, ugire imbabazi za kimuntu." Ati: "Nanjye ni kariya kagabo kanshutse." Ubwo rwose barakwereka umupolisi arambwira ati: "Wowe rwose wamara nta kibazo rwose, ntugire ikibazo pe, ibintu byose ubu ngubu bigiye kujya ku murongo, ntiwongere kugira ikibazo, kandi nta kintu na kimwe gihari cyo kwicuza rwose, ibintu byose wakoze byaba bikwiye." Ngo ka kagabo kabonye bikomeye, katangiye kuvuga kati: "Noneho ngewe ka nshaka ukuntu ncika." Ngo akagabo rwose katangiye gucika gake gake, abangaba nabo bakomeza kuganira, akagabo ku ruhande ariko gakomeza gucika. Sinzi ukuntu wa mupolisi yarebye ku ruhande barakabonye, aravuga ati: "Wowe garuka hano, wowe urashaka gucika polisi." Ati: "Ubu ngubu mfite ibimenyetso byose byagufungisha, ntabwo ufite uburenganzira bwo gucika." Ngo kano kagabo katangiye gusa imbabazi kati: "Jessica, wansaba imbabazi koko, ndakwinginze nsabira imbabazi uyu mupolisi." Jessica rwose akamureba akamwihora, akavuga ati: "Ibintu wadukoreraga se we ntabwo ubizi?" Ngo umupolisi rwose yatangiye kugafata arakajyana kuri polisi, avuga ati: "Jessica, mwihangane, ndagarutse mu kanya, reka uyu mugabo manze mujyane mu butabera." Ubwo rwose barakwereka umubyeyi yasigaranye n'umwana we, ka kagabo kabateshaga umutwe bari bakaruhutse. Ubwo Jessica yabwiye umwana we ati: "Mwana wanjye, tube twicaye hano rwose, ka kagabo turakaruhutse, ubu ngubu nta muntu uzongera kudutesha umutwe." Ubwo hano barakwereka rwose mama Jessica yatangiye kuganiriza umwana we, avuga ati: "Mwana wanjye, burya uriya niwe papa wawe, uriya papa wawe twarakundanye kera, nuko uyu mugabo yaje akantesha umutwe, akanshukisha ibintu bidahari, ambwira ko ari umwana mwiza, nibwo naje rwose kumureka, ariko burya nagiye gutandukana na papa wawe mfite inda." Ubwo barakwereka rwose umubyeyi yatangiye kuganiriza akana ke, akabwira ukuntu noneho bagiye kubaho ubuzima bwiza, ukuntu ibibazo byabateshaga umutwe bitazongera kugaruka. Gusa mbibutsa, nimba utarakora subscribe kuri iyi channel, urimo gucikwa cyane, kuko iyi channel tuzajya tubahereza inkuru nziza z'urukundo zitandukanye. Agafilime kacu k'uyu munsi reka tugasoreza ahangaha. Gusa mbibutsa rwose, utazacikwa agafilime k'ubutaha, ni ku munsi w'ejo tugashyiraho indi video rwose, utazacikwa. Cawu cawu. Mukomeze kugira ibihe byiza.